abaturage b'umudugudu waramba akagari ka Musave mu murenge wa Bumbogo batashye ku mugaragaro ibiro by'umudugudu biyubakiye. Ni igikorwa cyahujwe no kwizihiza ku nshuro ya 28 umunsi mukuru wo kwibohora. Ubutegetsi bwaranzwe no kwica abantu kugeza no kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo ndetse n'abandi bashyitsi baturutse ku karere ka Gasabo bashimiye uyu mudugudu waramba ku gikorwa bagezeho, bashimangira ko ari igikorwa cyiza mu rugamba igihugu kirimo rwo kwiteza imbere. Bemereye umudugudu laptop, umuriro ndetse na print izajya yifashishwa mu kazi umudugudu ukora buri munsi. Musangiza amagambo arakoze. Nyakubahwa DM bajagariye umuyobozi wacu w'akarere ka Gasabo. Banyakubahwa nzego z'umutekano twazanye ku rw'umurenge, nyakubahwa perezida n'inama njyanama w'akagari ka Musave, banyakubahwa abajyanama, banyakubahwa bari muri komite nyobozi y'umudugudu waramba ndetse n'abaturage bagize umudugudu waramba ndabasoje. Turabashimiye cyane bwo ku uyu munsi wo kubohora kuka ku nshuro ya 28 aho igihugu cyavanywe mu menyo ya rubamba, igihugu kikabohorwa. Uyu munsi tukaba dutuye mu gihugu cy'u Rwanda, umujyi wa Kigali, akarere ka Gasabo, umurenge wa Bumbogo, akagari ka Musave, umudugudu wa Ramba, dutuje dutekanye, dukora ibyo dukora mu mutekano ndetse n'ibyo dukoze tukabasha kubirya dutuje. Nongere umwe amashyi. Ntabwo ndi buvuge byinshi, basabye ko mbereka abashyitsi twazanye ngira ngo niwe uri bufate umwanya munini, ariko mu byo nshoboye bikeya ibyo babajije umuyobozi wose uhagarariye akarere ka Gasabo waje mu izina ry'umuyobozi w'akarere hari ibyo ari bubabwire. Ariko muri bikeya genda baha laptop. Yego, ubwo ni mu izina ry'umurenge wa Bumbogo ubona umwanya utumire abagandisi nakwa muyobozi. Murakoze. Banyaramba muraho. Mbe nabanza kwifuriza umunsi mwiza wo kwibohora. Nyakubahwa mukuru w'umudugudu wa Ramba, ngira ngo mu gihugu bavuga umukuru w'igihugu n'umukuru w'umudugudu. Umukuru w'umudugudu ni umuntu ukomeye cyane, cyane cyane akomeye. Noneho iyo akoze ibikorwa byiza nk'ibi ngibi nabo bafatanyije abaturage na komite y'umudugudu ye. Nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa, banyakubahwa abajyanama, abahagarariye inzego z'umutekano, polisi, ingabo, baturage ba Ramba, bagira ngo mbabwire ko
nishimye cyane nejejwe n'igikorwa cyiza mwakoze kindashyikirwa noneho mukagisanisha uyu munsi ku itariki ya 7 yatkane z'ukwezi kwa 7 mwaka igikorwa ngaruka mwaka abanyarwanda bishimira intsinzi izahoze ari inkotanyi izahoze n'ingabo za RPF inkotanyi zahagurutse genocide zahagaritse abicanyi zikagarura umutekano mu bana b'abanyarwanda ni umwanya rero wo kugira ngo muntize amashyi kongere dushimire abaduhaye amahoro n'amata ngira ngo rero ku kwezi kwa 7 kose ni ukwezi kw'ibyishimo ni ukwezi kwishimira ibikorwa tuba twarakoze nk'abanyarwanda ubu tuvugana akarere kacu hari ibikorwa byinshi byinshi byakozwe ndetse n'igihugu cyose abanyarwanda kuri uyu munsi nk'uyu ndetse ukwezi kose kwa 7 barimo kugenda bishimira ibyiza bagezeho kandi byinshi byakozwe n'abanyarwanda ubwabo kubera ubuyobozi bwiza dufite nk'uko mubizi rero Joseph amaze kubitubwira iki gihugu cyavuye kure cyavuye habi cyavuye ahantu habi akomeye abakuru barahangaha ba mbere ya genocide murabizi ndetse nabo baciye akenge nyuma ya genocide bari mu myaka iciye akenge bazi uko iki gihugu cyari kimeze igihugu cyacuraga imiborogo cyarimo inzangano amacakubiri cyari kigeze koko aho imana yonyine navuga ko yakoresheje inkotanyi ikakigarura mu buzima ikagiha umuntu kuko cyari kigeze harateye ubwoba abenshi wenda hanashobora kuba hatuye abantu bakeya baka gace bandi bagiye baza hatuye ese ugeze nk'aha ngaha hahoze hari segiteri rubungu dukingura muri za 2004 hari icyo kiciwemo abantu benshi cyane Joseph ntabwo ubizi hari abantu benshi mwumve kandi nabicaga abandi bari abaturanyi kugira ngo rero ntabwo nshaka kugarukamo n'amateka niyo tuba twaranabanjemo niyo mpamvu tubanza icyunamo cy'iminsi 100 twagira amahirwe ku itariki ya 4/7 twishimire intsinzi y'inkotanyi zahagaritse genocide hanyuma tukongera tugasubira mu buzima bwe twahawe na nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame wari urangaje imbere zari ingabo za RPF abantu bo kuri radiyo muza kudukurikiranira aho baza kujyana ahita mpagarika wenda umuntu ashobora kongera gusubira nyuma ariko reka nihutishe tugendeye kuri ku nkingi z'igihugu cyacu ko ari 3 inkingi y'imiyoborere myiza ari nayo dukesha n'ibiro by'umudugudu mwibakiye kikomora ku miyoborere myiza dukomora kuri nyakubahwa perezida Paul Kagame uduha umurongo wo kugira ngo igihugu cyacu kiyoborwe neza amahanga araturirimba kubera ubuyobozi bwiza ngira ngo mwese ubu ngubu noneho n'abavugaga bajya bavuga ngo wajya kuvuga inka ari nziza ngo dugicebe cyayo kugira ngo yigire bose barazibye tugamo buriya yaduhaye ijambo noneho navuga ko uwa gatemeri karapfundikiye tugeze mu gasongero iriya tugamo iya tugamo yazirije n'abari bafite ivuzivuzi bose ubu ngubu abenshi mutaheruka i Kigali abenshi mudaheruka i Kigali natwe tuyibamo ujya gutyo wagera kwagera nka Kacyiru ugeze Kacyiru wakwibaza niba ari Kacyiru uzi ugeze Kicukiro ugeze Kacyiru hari Kacyiru mu rwanda za hahoze za Kimicanga hari Kacyiru ngahoze gare
harikakiro hamwe hafi yahoze bwa rusengero rwa Katolike baje kutuguranira bura twaguranye presidence yaguraniye parwa kiliziya Katolika twahahande hose ari dizinefu ya hande hose cyakibuga cyaki handi bashaka kuzashyira bazilika kuri bakatolike baguraniye hande hose cyakibanza bwa parwa bwose bwa dizinefu uhageze ukareba ni burayi Urwanda iwacu ni burayi abanyamahanga barahageze bakavuga ati se bari abantu bajyaga abanyamahanga bakomeye cyane bakibaza urwanda koko bavugaga none barabwibonera n'amaso ariko ngo mwarimu twari n'abashyitsi banze gutaba gihari baracyaryoshya baracyaryohewe n'ibyiza by'u Rwanda witwa Muswati we yazanye n'abana za n'abagore mu nzu bagera abagore benshi urumva u Rwanda rwacu ruryoshye rumeze neza ni byahindi bivuga ngo wambaye ikirezi ntamenya ko kera ariko nyamaso yerekwa bikibi na kirebera hari wari uzi ko Musavi yafite kaburimbo yari hari hari wari uzi ko izi nganda dufite mu gihe gitoya ndibuka turwaye intambara y'abantu tubimbura intambara banga kuvamo hariya za prison ariko mwabonye ibitangaza byiza byahabaye wowe naziriya nganda zaduhera abana akazi n'abandi muri hano mufite akazi buriya sinza mujya mugera nijoro murebe bakora mu mashift ukareba urubyiruko rwihuta rujya ku kazi ruva rujya ku kazi rwose mu ntego z'igihugu cyacu mu miyoboro myiza harimo no gushakira abene igihugu imirimo buriya niyo mubyibuka neza njye nabaraga uyu murenge icyo gihe buriya borne zagarukiraga ari akagari ka Musa ku mashuri ya Musavi niho ubundi igice cy'ingana cyagomba kugarukira ariko muri rwa rwego twa twize kutuzafatanya n'abandi iyo bitaga yaza kubyibuka nababwira barangije batangira kutugira amashyari umuntu abwira ngo niba mushaka kutugurisha muze bahe ubutaka bw'ubuntu nibwo twanze agasuzuguro perezida wacu turamukundaga agasuzuguro reka dufate gatoya tugakore neza ahandi ntacyo tuzagera tuhagera buhoro buhoro buriya bari banze ko bazi ko batunesheje ingara zigiye kujya ahandi mumfashe dushime perezida wa repubulika inganda ziri ahantu henshi hatandukanye ubwo nagiye mbivanga ariko ubundi ubwo nari natekereje ko nza kubabwira imiyoborere myiza ariko byose bishingira ku miyoborere myiza nyine mu miyoborere myiza muzi ko hariho byitaga za perefegitura hakabaho intara haza makomine bigenda bigabanuka ariko baravuga perezida wa repubulika ati twegereze abaturage ubuyobozi be kujya basiragira habeho umudugudu abaturage bagira komite y'umudugudu ndetse n'inzego zishamikiyeho ibitekerezo byabo ibibazo byabo bikemukire hafi akagari hafi umurenge hafi umuntu najya ku karere azagenda ariko yananiranye ibibazo bye byananiranye cyangwa se bisaba wenda urundi rwego atari ko atarwarwana rwagiseseka ngo bavunike mu miyoborere myiza rero gahunda ya leta yari yo kwegereza abaturage ubuyobozi haba rero urwo rwego rero mbashimira abaturage ba Ramba kuba mwaragize uruhare mu kwibakira ibiro by'umudugudu kugira ngo ibibazo byanyu bijye bigeraho bikemukira muhe na komite z'imidugudu mwajya bamusanga mu ngo zabo mubahe umutekano nabo kuko wamusanga mu rugo yibereye mu bye bigatuma ko yicara nta gahunda afite ariko nibura iyo mwujuje ibiro nk'ibi ngibi azashyiraho gahunda uyu munsi nibwo nzatwakira ibibazo by'abaturage tuzatubikemurire n'ibi n'ibi na komite z'imidugudu aho mutajya gukemura mu rugo rwe kuko nawe urabizi umuntu agusanze mu rugo rwawe n'uruje ari kumutura n'ibindi bibazo murumva niba umwe atari umuyobozi nubwo yabaye umuyobozi n'undi burya aranabyemera yabyemeye ariko hari igihe biba ngombwa nk'umugore akenshi abagore
abasha kubwira mu gihe umuyobozi wenda amabanga y'urugo wenda usanze hari abana sibyo ibyo byose rero turashimira nk'ibi ngibi umuntu naza kubwira ibibazo bijyanye n'iby'umuryango azamubwira yisanzuye atavuga ngo hari abashyitsi bari buze muri urwo rugo ushobora kubabangamira igihe ujye kumutura ikibazo mu rugo ibyo byose rero rwose niyo mpamvu ngira ngo mbasabe mumfashe dushimire umuyobozi w'umudugudu wanyu na komite y'umudugudu namwe ubwanyu mwarakoze ibi ni byo bita kwibohora ibi ni byo bita kwibohora mu bikorwa byacu birivugira ubundi ngarutse ku kindi rero ibiro by'umudugudu ntibirangira aha ngaha ni n'umwanya kugira ngo bibafashe noneho gutekereza n'ibindi nk'uko yambwiye ishusho y'umudugudu hano numvise mugeze ahantu heza ariko nk'uko mubizi igihugu cyacu mu nshingano cyari gifite cyane no kugarura imibereho myiza y'abaturarwanda aho igihugu cyacu Joseph yigeze kwivuga igihugu kidafite ubuyobozi bwiza nta n'ikintu bashaka kugeraho nta mibereho myiza y'abaturage bajya birirwa baririmba ngo amahoro ngo imirimo ni uguhinga ngo ibindi ni amahirwe ubu se koko iki zahabu na diyama yacu ngo ni amahoro n'ubumwe bw'abanyarwanda kandi baririmbaga nabo ntabwo bafite bamwe barahejwe abandi bagera gute ariko uyu munsi dufite inganda ntabwo niwe tuvuga ngo mu murimo n'ubuhinzi ngo ibindi ni amahirwe byose mwabonye ko bishoboka aho ubushake buri aho ubuyobozi bwiza buri byose birashoboka ngarutse yo kujyana n'imibereho myiza murebe mituweli twe tuba muri kariya karere urebye ibihugu biza kutwigiraho ngo tubasobanure uburyo mituweli ikora nko mu kwezi gushize twakira ibihugu bigera kuri bitatu hari igihe batubuza no gukora ugasanga barakubwira dusobanurire ubwo tukavuga ngo byatangiye gute hari ibindi bihugu ntabwo bigira mituweli ariko waje gusanga mituweli ubwisungane mu kwivuza njye niba ntarwaye we nkavuza mugenzi wanjye bose baza kutwigiraho ejo bundi haje za Mozambique hari haje ikibazo cyo mu cyumweru gishize nuko nta byanditse cyangwa nta baje bagenzi banjye kwakira ibihugu bitatu baje kutubaza ukuntu bashobora kugera kuri mituweli tuyitangira muzi ko abantu batabyumvaga ntabwo babyumvaga na gato bari bafite ikibazo cy'imyumvire burya iyo abaturage babashije kumva imyumvire igahinduka byose birashoboka ntimutinye kumva ko mutanyura kubabwira igitekerezo cy'umudugudu harimo bavuga ntabwo bishoboka ntabwo twakubaka ku mudugudu ngo bishoboke ariko byose birashoboka ugasanga umuntu akubwira ngo yabaho ntararwara twarwanya intambara dutangira gutangiza mituweli aba Joseph barabizi abantu babaga mu nzego za komite z'imidugudu ukamubwira ngo njyewe nabaho sindarwara kandi bakibagiza ko muri abanyarwanda bari bazi guca imigani hari icyo bita agisida ntimuvugana bakavuga ngo utazi umwanzi usiga umubiri wiringira ijosi zikakubyarira umwingo ibyo byose rero nibyo twakoresha kugira ngo nibura twumve ko abanyarwanda bakumva bumva akamaro ka mituweli ariko ngira ngo uyu munsi usibye abantu bake batabyumva cyangwa se ikibazo cy'ubushobozi batinda kumva ni iki ariko ngira ngo nta muntu umwe ubu ngubu utazi akamaro ka mituweli tugarutse ku kijyanye n'ubuzima ubu hariho gahunda yo kwegereza noneho kwavuye mu masante do sante nibura hakabaho posite do sante nibura kuri buri kagari niyo mpamvu mufite hariya ku kagari ka Musave posite do sante niba ufite n'ikibazo waje no ku buyobozi bw'ibiro by'akagari ushobora gusaba no kwivuza ukipimisha ukareba ko nta nzoka kurwaye nta malariya ufite n'ibindi niyo mpamvu igihugu cyacu cyavuze ati kugira ngo umuturage abeho ni uko agomba kuba afite n'ubuzima bwiza mu rwego rero urwego tugezeho ni uko nibura n'ahari akagari kanini
hashobora kujyamo na raporo zo sante zirenze imwe byo nabyo bintu bategurwa nyuma yuko buri kagari kose kazabona poste de sante ahazaba hari kagari kanini bishobora no kuhageraho na poste de sante ebyiri kubera ko uyu munsi turimo turashishikariza noneho barwiye neza mirimo babifitemo ubushobozi ko bashobora kwishingira ayo ma poste de sante aho bishoboka ni umurongo w'igihugu watanzwe kugira ngo abaturage babone ubuzima hafi cyane cyane ubuzima bw'ibanze nushaka kuboneza urubyaro ujya hafi kugira ngo utabajyana mu buzima basi ntabwo ari abaganga bavura za malariya kuko umwana afite malariya afite ikibazo cy'imirire mibi ibyo nta kindi gihugu na kimwe wabisangamo usibye u Rwanda rwa Kagame n'abanyarwanda barwo ahandi hantu wabisanga usanga hari abajyanama b'ubuzima bitanga badahembwa bakorera bushake igihugu cyacu rero abaturage twaganiriye bavuga ko bishimiye iki gikorwa bagezeho cyo kubaka ibiro by'umudugudu wabo amazina yanjye nitwa Kamaliza Fiona ntuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Bumbogo umudugudu wa Ramba kuri uyu munsi wo kwibohora rero twishimye cyane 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 nk'umudamu ko twahawe ijambo kera ntago byari biriho ariko turashimira nyakubahwa perezida wa Repubulika ko yaduhaye ijambo b'umudamu cyane cyane muri uyu mudugudu wacu wa Ramba turisanzuye turavuga ijambo rikijyana aho dukandagiye hose tuba twisanga kubera kuri uyu munsi wo kwibohora so rero ndumva ari ibyo ngibyo navuga ikindi cyanshimishije twafunguye ibiro byacu by'umudugudu twasabanye wabibonye twariye twanezerewe twanyweye turasabana ari abana ari abagabo ari abagore twanezerewe mbese watubonye muri rusange ibiro byacu birakeye iyindi midugudu yose abenshi ntabwo baragirirwa amahirwe yo kubaka ibiro byabo ariko twebwe twanezerewe kuri uyu munsi wo kwibohora kubera yuko ibiro byacu twabifunguye ku mugaragaro twabashije kubyubaka ni ukuri byatunejeje cyane Uwase Oliva ntuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Bumbogo kagari ka Musave umudugudu wa Ramba uyu munsi giye ku bwanjye nishimye cyane kuri inshuro ya 28 tuwijije twibohora njyewe hari nk'ikintu nakuyemo cyo gushima cyane ndashimira Perezida wa Repubulika n'ingabo zamufashije gufata kino gihugu bagateza imbere umugore kugeza isaha umugore afite ijambo bikomeye cyane mu buyobozi turimo njyewe tuvugana nshinzwe amakuru muri uyu mudugudu wa Ramba umudugudu wacu abagore barimo umudugudu muri komite eshanu zigize umudugudu harimo abagore batatu by'umwihariko jyewe nshinzwe amakuru muri uyu mudugudu wa Ramba umukuru w'umudugudu ni umugore ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ni umudamu turashima cyane rero yuko abagore natwe yatuzamuye kandi turashoboye murabibona urakoze nitwe Ingabire Aline uyu munsi ngiye wanshimishije cyane ku bwanjye ariko si ubwa mbere nshimishije nashimishijwe cyane cyane n'ahantu tugeze twiyubaka ndashimira cyane cyane Perezida wa Repubulika waduhaye ijambo cyane ariko nkamushimira byimazeyo waduhaye ijambo nkatwe babagore twa dufite ijambo mu buyobozi kuva hasi kugera hejuru tukaba natwe turimo turabayobozi ndashimira cyane ingabo zamufashije nzishimira cyane zatumye abantu bose bagira ijambo zituma zikura abana mu mihanda zitwubakira amashuri ziduha amazi mbese muri make ibintu byose ni byiza cyane nta bibi birimo ndashimira umudugudu wacu cyane cyane urabona ko twiteje imbere tubakora by'umudugudu nta kibazo na kimwe dufite turimo turi abagore benshi bayoboye umudugudu turashima cyane murakoze nitwa Gakindi Jean de Dieu abantuye mu isibo ya cyenda mu mudugudu wa Ramba akagari ka Musave umurenge wa Bumbogo akarere ka Gasabo bityo rero mfite inararibonye kubijyanye no kwibohora uyu munsi navuga ngo ni umunsi w'amateka kuri njyewe ndetse iyo uyu munsi wageze kuko unyibutsa byinshi bigatuma n'amarangamutima yanjye azamuka kuko uyu munsi ku itariki enye mpereye wenda mbere ya jenoside yakorewe abatutsi 94 iyo leta nayibayemo
abanyarwanda ntago bari bisanzuye ari harimo igice cy'abanyarwanda gikandamiza ikindi ugasanga ntabwo umunyarwanda yisanzuye nkuko bikwiye nyuma muri genocide mo hagati impamvu mvuga ngo uyu munsi ni w'amateka kuri njye nuko inkotanyi zabohoye igihugu nari ndimo ndi umwe mbo zararwanaga ntago byari byoroshye zararwanaga zigafata ahantu zarangiza zikarokora abandi zibajyana aho zimaze gufata zikomeza urugamba zavasa zijya imbere bityo rero uyu munsi wageze ngira amarangamutima cyane birumvikana ko abantu b'abasore nkatwe twari tumaze gukura twafatanyije nazo niyo mpamvu amarangamutima zamuka cyane ukumva ibyishimo biragusara yego rwose bityo rero kubijyanye nuko maze kwibohora cyane cyane nibohoye mu bitekerezo murakoze nge nitwa ushize kera Saveri abantu mu isibo ya 10 ariko ubwo nyine ni muri Iramba ariko twa uyu igikorwa cyabereye abashima rero leta y'ubumwe kuko yatugiriye neza yadukuye mu kaga kera njye urabona ko imyaka mfite ni myinshi ibyo bavugaga bose nsanga mbasumba gatoya mu myaka wabibayemo ntacyo ntabonye waratambukaga ngura nuko arunaka wagenda ngura yavukana ndetse ukaba utemerewe iburu umunyagitarama kujya mu ruhengeri hari n'abantu nk'abantu nka babiri na guha n'urugero wenda uzajya mwumva bitwaga ngo ni bakatumba akavuga ati zimodoka z'igitarama ntabwo zijya mu ruhengeri ubwo rero byarikandamizwa icyo gihe umwana w'umunyarwanda yatsinda bakamusimbuza undi akavuga ngo uyu ni uko runaka ntabwo akwiriye kujya kwiga sagonderi cyangwa kaminuza bakavuga ngo uriya ngo ni muri bwa bwoko babugeranya n'inzoka ariko ubu ntibikibaho yego ubu ngubu umunyarwanda wese ariga yari umwana wifite ubwenge bwe aratsinda kandi yarangiza agakomeza urugero natanga nkanjye abana banjye barize bararangiza ibyo bintu badahuye nabyo bajya za kaminuza ariko ayo marenda koko ntayabayeho nkaba numva ku bwanjye Kagame njye mujyanya nka Yezu kuko twabayeho igihe gikomeye cyane twarakubiswe twaratotejwe turi inzoka inzoka batujyanya nazo ntabwo zishobotse ni ishagwatse kakandi kameze nk'imireberanya gutya nitwa Mukayiranga Odira abandi umukuru w'umudugudu wa Ramba kuri uyu munsi wo kwibohora ku 28 bisanzwe tuzi ko biba ku itariki ya 4/7 kuri uyu mwaka twatekereje kuwizihiza n'abaturage bacu ndetse n'ubuyobozi bukadusura cyane ko twari dufite ibyo twagezeho twitejeje imbere hari ibikorwa by'indashyikirwa twakoze niyo mpamvu twashatse kubihuza n'uyu munsi nk'uko batubwira umukuru w'igihugu cyacu atubwira ngo dusigasire ibyo twagezeho nk'uko mwayibonye twibakiye ibiro by'umudugudu kubaka igicumbi cy'umudugudu kiriho indangagaciro na kirazira ibyo byose tukaba twarabikoze kugira mu rwego rwo kwiteza imbere uyu munsi rero twashatse kugira ngo dusigasire ibyo twamaze kugeraho ibikorwa byacu kugira ngo bigaragare hose bigere ku rwego rw'igihugu ku rwego rw'akarere n'umurenge niyo mpamvu twashatse kugira ngo tubihuze n'uyu munsi kugira ngo dusigasire iterambere ryacu ry'umudugudu wacu ku bikorwa twikoreye twebwe urwo bwacu n'abaturage bacu ndetse tubifashijwemo n'abafatanye ibikorwa tutibagiwe n'ubuyobozi bwacu tuba hafi umunsi ku wundi hanyuma ndagira ngo tubwire iki gikorwa cyo kubaka umudugudu mwagifashijwe nande ubundi nk'uko nabibabwiraga n'abafatanye ibikorwa urebye uruhare runini n'abaturage bacu bo mu mudugudu wacu badufashije buri wese mu bushobozi bwe afite nibo badufashije kugira ngo tubashe kubaka bino biro byacu ariko tutirengagije ko hari n'abafatanyabikorwa bo mu mudugudu wacu badufashije
badufasha batuba hafi umunsi ku wundi turabiyambaza mu gikorwa runaka duhuye nacyo turababwira tuti mudufashe gutya na gutya bakadufasha ni ibintu ubona ko biyemeje batuba hafi cyane ariko tutirengagije ko n'ubuyobozi bw'umurenge bwaduhaye isakaro kugira ngo bino biro byacu bibashe kuba bigeza ahangaha mwabibonye hanyuma igitekerezo cyabajemo gute iki gitekerezo twakiraga abaturage mu rugo rwa mu ngo zacu umuturage akaza akagusanga mu rugo ugasanga uri kumwe n'abana uri kumwe n'umutware wawe mu rugo wenda tuvuge nkanjye w'umudamu icyo gihe nararebye ndavuga nti kugira ngo bajye bahora basanga mu rugo mbakirira mu rugo rwacu mbona ko ari abo mu rugo tubana birabaje na ari n'umuturage we ubwe ntagabasha kwisanzura kugira ngo abashe kumugezaho ikibazo abafite noneho nibyo byatumye ngira imbaraga zo gutekereza nti fatanyije na komite yanjye y'umudugudu byatumye ntekereza nti reka tubumba amatafari ko tubonye ikibanza cyane ko kiri no mu butaka bwa leta ndavuga nti reka twubake ibiro by'umudugudu hariya hantu twashyira ibiro tukabasha kwakira guha abaturage bacu serivisi nziza batadusanze mu rugo kugira ngo bajye babasha kwisanzura batubwire ibitekerezo byabo n'ibyifuzo n'ibibazo byabo hanyuma cyabatwaye nk'amafaranga ngahe iki gikorwa ugereranije iki gikorwa ntabwo kiruza urushyizemo wenda n'ibindi bibura bikeya miliyoni kizabatwara cyangwa se nk'angahe ugereranije ubwo nabyo tugereranije tumaze gukoresha miliyoni eshatu tubonye indi miliyoni yo gukora finisaje hatarangiye byadufasha ibiro bigatekana bikamererwa neza Okay. Na ari kindi kiri ku mutima wumva wabwira abanyarwanda badukurikiye? Icyo nabwira abadukurikiye nuko uyu munsi twishimye abaturage bacu bishimye cyane ko ubuyobozi bwadusuye kuva ku rwego rw'umudugudu akagari umurenge ndetse n'akarere. Bose badusuye baradusanga tubabwira ibyo tumaze kugeraho turanabibereka baranabifungura turabitaha. Byanshimishije cyane kandi n'abaturage bishimye bikaba byatumye twagize imbaraga zo kuzakora n'ibindi birenze ibingibi ikindi kandi nanone nishimiye nuko ibyifuzo twabahaye babikemuriye aho ngaho baduha ibikoresho tuzakenera mu biro baduhaye laptop batwemereye imprimante inasikana batwemereye ibikoresho n'intebe zo mu biro ku buryo rwose turishimye ibiro tugiye gutangira tugire kuraje zo kwakira abaturage tubahe serivisi uko bikwiye Okay, ni ukuvuga ngo muri make urumva akazi kazarushaho kunoga kubera cyane kubera tubonye ibikoresho tubonye aho kwicara tubonye ibikoresho tuzakoresha amaraporo yacu ya buri kwezi tuzajya tuyakora neza rwose ku buryo tuzaba intangarugero mu kagari kacu ka Musaza murakoze cyane reka mbabwire ngo kandi kuraje kandi congratulations mwakoze igikorwa cy'ubutwari murakoze nawe